shuti mukundwa wo ukurikiye ubutumwa bw'ibyiringiro by'umugishanga ndagusuje ubuntu n'amahoro biva ku mwana wa twese ni uko umwami wanjye yesu bibane nawe guhaye ikaze mu mwanya wo kwiga ijambo ry'imana guhaye ikaze mu rugendo rw'amateka y'itorero ry'abadivantisto yo wa karindwi urugendo iri torero ryakoze kuva rishingwa kugeza none ndetse no mu gihe kizaza tugeze ku cyigisho cya cumi n'icyenda naho ingingo y'uyu munsi yo iravuga ngo umwirabura wo muri amerika n'ubutumwa bwa mirere isomo ryacu ry'uyu munsi ryo riboneka mu butumwa bwiza uko bwanditswe na ruka mu gice cya kane umurongo wa cumi n'umunani handitse ngo umwuka wUwiteka ari muri gihe nicyo cyatumye asigira kugira ngo mwirize abakene ubutumwa bwiza yantumye kumenyesha imbohe ko zibohorwa n'impumyi ko zihomoka no kubohora ibisenzi igiri ubumire lisimu ahanini bwari muvoma yari yiganje mu bazungu bo mu majyaruguru ya leta zunze ubumwe za amerika mu gihe benshi mu birabura bo bari bakibarizwa mu majyepfo nyamara tubona ibihamya bifatika ko abirabura bitabiraga amateraniro yo gusenga y'abadivatiste ndetse n'amateraniro makuru ubwo byari bigeze mu cya magana inani na mirongo ine na gatatu inshingano yo kongera umurego mu gukora umurimo w'ivugabutumwa mu baturage b'abirabura yari imaze kugaragarira abayobozi b'abamirerite icyaje kuvamo ni uko uwitwaga chas Fitch yazanye igitekerezo mu nama nkuru yabaye mu kwezi kwa gatanu cyo gukusanya inkunga yo gufasha umubwirizabutumwa wo kujya gukorera umurimo muri bene dati ababirabura uko niko yabitaga ku munsi wakurikiyeho abitabiriye inama bakusanyije amafaranga ngo bafashe uwitwaga john lewis ubwirizabutumwa umwirabura wubahwaga cyane kugira ngo akore nk'umukozi uhoraho muri bariya bene data bari mu cyiciro cyari cyaratereranywe kuko yari asanzwe afitanye ubumwe nabo banamwiyumvamo muri gashyantari cya magana inani na mirongo ine na kane witwaga james hims yaje gutangaza ati benshi mu baturage b'abirabura bakiriye inyigisho muri philadelphia yarakomeje ati umwe mu bapasitoro babo bakomeye yamaze kwakira inyigisho burundu kandi azitangira wese wese umurimo wo kuyikwirakwiza iyi nyigisho yavugaga hariya akaba ari iyo kugaruka kwa kirisito undi mwigisha w'umwirabura wabwirije ubutumwa bwo kugaruka kwa kirisito ni uwitwaga william foy wari waragize amayerekwa menshi guhera tariki cumi n'umunani z'ukwezi kwa mbere icya magana inani na mirongo ine na kabiri ariya mayerekwa yamuganishije ko kwizera kugaruka kwa Yesu kudatinze nk'uko yabivuze yaragize ati narwanyaga iriya nyigisho yo kwegereza ko kugaruka kwa kirito kugeza ubwo yari amaze guhabwa ariya mayerekwa hejuru yo kwizera ko kugaruka kwa kirito kuri bugufi foyi yaranditse ati inshingano yo gutangaza ibintu nagenerekwa Bigeze kuri bagenzi bange baremwe inkange maze nkababurira guhunga umujinya wenda gutera yari ndemereye ifite uburemere bwinshi mu bitekerezo byanjye foyi yamaze igihe yaranze gukurikiza ibyo yemeraga uruhande rumwe kubera ko ubutumwa bw'abadivatiste bwari butandukanye cyane n'iby'abantu babishakiraga kumva cyangwa se ubutumwa bishakiraga kandi nanone bitewe n'ibitekerezo by'ivangura byari mu bantu barwanyaga abahuje ibara ry'uruhu nawe ni ukuvuga ko byaterwaga n'ivangura abazungu bakoreraga abirabura bene wabo wa foyi kandi twibuke ko buriya butumwa bw'abadivansisite bwazanywe n'abazungu ariko nyuma yo gusenga cyane n'umubabaro mwinshi william foyi yaje kugira icyiyumviro ko imana iz'abana nawe naramuka akwirakwije buriya butumwa icyakurikiyeho yahise atangira kubwiriza kuriya kwizera kwe gushya ubutumwa bw'ibyiringiro byo kugaruka kwa yesu bwagiye bwakirwa neza mu mitima y'abantu batotezwaga hirya no hino ku isi cyangwa se abakandamijwe hatitawe ku ibara ry'uruhu ryabo cyangwa se hatitawe no ku muco wabo kereka gusa abantu bagiye bubaka ubwami bwabo hano ku isi nibo bagiye binangira imitima ntibabwakire icyo dukwiriye kwibuka none ni uko abatuye isi bose bari mu buretwa bw'icyaha kandi bakaba bakeneye kubohorwa n'uwaje kubohora imbohe ibyiringiro byo kugaruka kwa kirito ni indoto z'umudendezo w'iteka ryose kuri buri muntu biracyaza ni ahangaha dusubikiye uyu munsi ni ahejo mu yindi ngingo wari kumwe na eric ruhangara ahasigaye imana yanjye ibane nawe umugisha mu izina rya yesu amen